Hello, hello guys, meze mute? Nizere ko meze neza, nanjye meze neza. Uyu munsi tugiye i Roma. Abantu benshi bansabye uzatwereke i Roma, uzaduhe vlog yo kujya i Roma. Umva, twayitangiye. Ubu ntabwo tuvuye Parma, turi ahantu duhagurukiye ni ahitwa Asize. Ni naho Mutagatifu Francisco w'Asize yavukiye. Vlog yatambutse narayiberetse, naberetse uburyo ahantu yavukiye, aho bamushyinguye, ibintu byose narabiberetse. So rero niho dutangiye, tugiye kujyana. Ubu ndi muri train. Ubundi nyine mva ndabereka utuntu n'utundi. Mwebwe nyine mube muri hano, umuntu uri hano ntabwo azamburana ikintu na kimwe. Your attention, please. We inform you that from March 17 to May 8, due to upgrade works on the Roma Ancona line, some regional and intercity trains with changes. More information on official web channels and customer service. So rero tumaze kuva muri train, twahise tujya gushaka icyo kurya. Twe twavuye mu rugo kare kare, mva nta kintu twafashe, twe dushonje kandi twagomba gufata indi train ijya i Roma. So rero hari harimo différence y'isaha yose. Turangije turavuga reka tujye gushaka icyo kurya. Iyi ni supermarket bari bari kuturangira iri hafi n'ahantu twaviriyemo. So nyine tujya gushakisha icyo kurya, ariko njye rero mbabwire, ibintu by'inaha byarananiye pe, ni ukuri. Umva, snacks za hano, ngo uragura utuntu ngo two kujyana ku rugendo, byarananiye, mba nabuze ibintu mfata. Umva mbese niba ngoye simbizi, ibintu by'inaha byarananiye muri rusange. Ibintu ndya by'inaha birabarika, ntabwo ari ukuvuga ngo byose ndarya. Umva, byarananiye pe. Ariko nyine twarazengurutse, tukava hamwe tukajya ahandi, kuko supermarket ni nshyashya, ntitwari tuzi iyo ibintu biherereye, ariko amahirwe twagiye tubona utuntu dushaka, kuko hari igihe ujya no muri supermarket ugasanga ibyo ushaka nta birimo, bitewe n'iyo supermarket uko iteye. So rero amahirwe twagize, izi supermarket zari zirimo ibintu byinshi, turazenguruka koko, turazenguruka tukava hamwe tukajya ahandi, tukava hamwe tukajya ahandi, ariko amahirwe twaje kubibona. Murabona nyine haba harimo ibintu byinshi pe, haba harimo ibintu byinshi, ariko njyewe bimwe na bimwe birangora. So rero mu kanya nk'ako guhumbya twari tugeze i Roma. Hano twari turi kwinjira mu mujyi, mpita mbona iyo hoteli nziza koko, ndavuga ati nk'umu content creator ntabwo nanirwa kuyifata. Ibi bintu biravuna, mutazabona video yageze kuri YouTube, biravuna kabisa. Aho murabona ni Roma, twari tuhageze. Ntabwo nabafotoreye turi kuvamo neza, hano twari turi munsi y'ubutaka, tugiye gufata tram itugeza i Roma aho twashakaga gusura. So hano mubona ni munsi y'ubutaka rwose, hejuru niho twari twaviriyemo nyine, ku butaka bisanzwe. Hano rero ni munsi y'ubutaka, haba hakonje rero. Twari twiyambitse utuntu tw'udukabutura, kuko hari umwana nari nabajije wari wagiye i Roma nk'ejo hari hashize, ambwira ko i Roma hashyushye byatari. Twageze hano imbere irankubita, mana we! Umva, ariko ndabatereka mfiri fiyeri. Twari turi kumanuka rero, turi kujya gufata tram, urabona imwe yari havuye kandi kubivuga nabi, ariko ndakeka ni tram tu, zino zica munsi y'ubutaka. Hano hantu haba hakonje, ubwo twari dutegereje iyacu, ya ngwize natwe tujye dutangire nyine urugendo rwo gusura. Aha rero ubwo tram nayigezemo ko iba iri kwiruka, ntabwo nafashe video, twanahise tunahagera. Aha rero ni ahambere twatangiye, bahita niba ari Colosseum, ari Colosseum, umva ntabwo nzi ukuntu bayita mu Gitaliyani pe, niba ibyo mvuze ari byo simbizi, njyewe mbisoma uko byanditse. Rero iyi nyubako niyo twari tugiye gusura, ni inyubako ubundi yari inyubako y'ubwami bwa kera, nasomye amateka niba barayubatse muri 70, niba nibuka neza ni muri 70. Iyi ni inyubako rero umva Abataliyani bakunda gusura, nta nubwo ari Abataliyani gusa, isi yose. Ni inyubako izwi mu Butaliyani. Yari inyubako y'ubwami bwa kera bakoragamo imyidagaduro. Nabonye ko nyine habaga ibintu byinshi bitandukanye, bakazana inyamaswa zitandukanye zigahangana n'abantu. Ni inyubako Aha hejuru wemerewe kuhajya? ishobora kwakira 5000 abantu bicaye neza bakwiwe. Ni inyubako Ibumoso? nini, ariko ndaza Turambuka. kubereka neza yaje gusenywa nyuma bitewe n'umutingito. Noneho kubera ukuntu yubakishijwe, urumva amabuye y'agaciro nyine, urumva iyo wumvishe ngo ikintu gifite agaciro cyane, hari abantu bavuga ati n'ikintu cyose cyubatse ubwo gifite agaciro. So rero nyine yaje guhura n'umutingito, irasenyuka, isenyuka igice kimwe. Noneho abaturage bakajya bafata amabuye amwe n'amwe, uko isenyutse bakayatwara, bakayiba, bakayatwara. So rero murabona iyi nyubako pe, imva haba hari abantu benshi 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 baje kuyisura, ariko njyewe narahageze ndavuga: "None se ubu baba baje gusura iki?" Kubera ko rero njyewe ntabwo nzi gusoma ibintu by'amateka. Umva nawe se, baba baje gusura iki? Umuntu akava hanze y'igihugu, agatega indege, agatega iki ngo aje gusura iyi nyubako, ariko ku giti cye we umva aba yumva ari ibintu birenze byataye. Noneho bari bari no kwishyura kugira ngo winjiremo. Umva n'umutware wanjye arambwira ati: "Ese niba ushaka kumenya amateka, waretse tukinjira, Waretse nkakwishyura tukinjira ukajya kureba?" Ah, ndavuga ati ayo mafaranga najya kuyakubita nareba ikintu nyarikuramo nkarya. Abantu bakunda ibiryo nkanjye ndabasuje. Hano rero nyine twe tumeze nk'aho tuyigeze imbere, urabona ukuntu handitseho Colosseum. Colosseum, simbizi niba ariko bayisoma, ariko namwe mugiye kwandika muri Google murebe amateka yayo. Umuntu wese uri mu Butaliyani, abenshi bari mu Butaliyani, iyi nyubako bakunda kuyisura. Nyine hari ahantu sorry, hari ahantu nanjye wabonamira, hari ahantu bakunda gusura mu Butaliyani haba hazwi cyane. So rero twebwe kuko twari twagiye i Roma, twarebye uduce tw'i Roma bakunda gusura aba ariho tujya. Twabanje hano rero, urabona cya gice kindi cyasenyutse, abaturage bagiye bagira amabuye yayo bakayatwara, ariko nyine yari nka stade yakira abantu. Urebe yewe, ubuse nanjye ncemo ute koko? Nari ndi kwifata ifoto, ubwo birangira mfashe akavidewo, umuntu wari uri kumfotora afata akavidewo. So rero murabona ukuntu imeze, ni inyubako ikomeye. Ibaze nyine inyubako yo muri 70 ikaba ihagaze gutya itara nyine idasenyuka, ko yasenyutse icyo gihe mu gihe cy'umutingito, ntabwo yongeye gusenyuka, ariko nyine murabona ukuntu irakomeye, abantu baba bahari. Reba abantu bose, Abantu bose nyine baje kubera iyi nyubako. Umva nageze igihe tujya gutaha ndavuga ngo hari ibyo ubu nsuye nyine iyi nyubako, se ubu bimariye iki? Kumenya nyine ngo nahageze gusa ndahabona, Simbizi, ariko bana ubundi njyewe ibintu byo gusoma amateka, gusura ahantu, umva noneho nari nanananiwe, numvaga nahava vuba vuba, numvaga narambiwe pe, So hano rero twese dufata akabisi, iyo umuntu ageze i Roma agura tike iramara umunsi, bakagutembereza ahantu hose ushaka, ari wowe nyine utega amabisi ugatembera ahantu hose ushaka. Ahantu hose rero twari turi kujya tunyura ni Roma, n'aha ngaha n'indi mizi, ariko ntabwo twayigiyeho, ni ahandi hantu bakunda gusura ariko ntabwo twigeze tujyayo. Nabonye gusa nyine hari ibintu by'amateka nabyo, ariko twe twahise twikomereza, hari ahandi hantu twari tugiye, naho ndaza kuhabasobanurira, mukomeze mwenjoyinge video yanjye mpaka tuhageze, ubundi ndaza naho kuhababwira. Naho harazwi, afotore neza, ahubwo ntabwo turahagaruka. Ntabwo ndafotora, ndi gukora video. Hano rero twari tugeze, nagiye mbereka uduce tw'i Roma ariko ntabwo hose ariko twagiye tuhatembera. Aha rero twari tugeze, ntabwo nibuka izina ryaho neza, ariko ni ahantu naho h'amateka, haba hari abantu benshi nk'uko mubibona, kugira ngo ngende mfata videwo nari ndi kugenda nihagika nihagika, umva ntabwo mwabyumva. Aya mazi rero abantu bajya i Roma bo barabizi, abantu bahageze bakajya kuhatembera. Aya mazi aba arimo ibiceri bitandukanye by'amayero, ariko akenshi nyine wumva ni amayero kuko abantu baza gusura hano bakoresha amafaranga y'amayero gusa. Niyo waba wavuye mu kindi gihugu ugera mu Butaliyani ukagira ute ukavunjisha ugakoresha amayero. So rero murabona hano hari abantu benshi ndi gushakisha, hano ntabwo hari hakaza abantu benshi ubundi nkinjira. Hakurya niho hari abantu benshi nabuze n'ukuntu mfata videwo. Aya mazi rero aba arimo ibiceri nk'uko nabibabwiye, ibi biceri rero biba bivuye muri abantu baba baje gusura, urakijugunya noneho iyo ujugunye igiceri kimwe ngo bisobanuye ko ufite amahirwe yo kuzagaruka i Roma. Nari ndi kuzominga ngo mbifate ariko byaranze pe, bari no kumbyiga, harimo ibiceri byinshi. Noneho igiceri iyo ujugunyemo igiceri kimwe uba uzagaruka i Roma. Iyo ujugunyemo ibiceri bibiri ngo uba uzabona urukundo, wenda uba uzabona umuntu mukundana. Noneho iyo ujugunyemo ibiceri bitatu rero uba uzashyingirwa. Ubwo nyine ni amateka nyine tu, ni amateka, ni ibintu nyine ubwo abantu bisanze nyine bakora, ariko ntabwo mbizi niba bikora 100% ariko usanga bari guterera rwose ibiceri, umva ukakijugunya da. Ubwo rero iyo ari nk'umuntu wenda wakunze i Roma ajugunyamo kimwe akavuga ati nzagaruke, niba ushaka urukundo ukagira ute ukajugunyamo bibiri, niba ushaka gushyingirwa rwose ukiri single, warabuze umuhungu cyangwa umukobwa mubana ujugunyamo bitatu ubundi nyine ukamubona. Ni ibintu nyine bihari, ntabwo mbizi niba ari 100% nyine ibyo bintu bikora, ariko nyine usanga ariko bimeze. Muzanasearchinge muri Google, nubwo ntibuka izina ryayo, muzasearchinge ahantu ujugunya ibiceri mu mazi. Ubu uzasearchinga ati ahantu mu Butaliyani bajugunya ibiceri mu mazi ni he? Akenshi bazahita bakwereka aha ngaha, kuko nanjye nyine ko nta zina nari nzi nabisearchinze gutyo birakunda. Nyine bahita bakubwira ko igiceri cya mbere ari uko uzagaruka i Roma, ufite amahirwe yo kuzagaruka i Roma. Igiceri cya kabiri, ibiceri bibiri nako ntabwo ari igiceri cya kabiri, ni ibiceri bibiri ujugunyiramo rimwe, ari uko uzabona urukundo, ibiceri bitatu ari uko uzashyingirwa. So rero nyine twahise tuhava, twari twaguze tike rwose umva izenguruka umujyi wose, ubwo twahise dufata indi bisi. Ahantu twari tugeze ni ahantu hari ikiraro, naho barahasura, haba hari abantu benshi bari gufotora bari kugira ute, ariko njye ntabwo nigeze mpasura. Hari n'aho twagiye dusura ntimfate videwo kuko telefone yanjye rwose mana ewe ishiramo umuriro vuba. Ubwo rero hari ahantu yageze nyine ishiramo umuriro ntarahagera, ntarafata amavidewo. Ariko iki kiraro nacyo ni ikiraro cy'amateka, baba basura, haba hari inyubako nyine zitangaje, cyakoze i Roma mana yanjye haba inyubako zitangaje, noneho haba inyubako zimeze nk'iz'ubwami, nyine inyubako ubona zifite udushushanyo hagati, simbizi. Aha rero twari tugeze Vatikani, murabizi Vatikani, njyewe sinzi niba nabyumvishe neza cyangwa nabi, Vatikani ni ikindi gihugu ariko kikaba ari igihugu kiri muri Roma. Roma urumva ni Ubutaliyani nyine, Roma ni umujyi mukuru w'Ubutaliyani, ariko Vatikani ni ikindi gihugu kiri muri Roma. Ibyo rero hari ukuntu umuntu agira ka confusion ukuntu, ubwo nyine nawe ujye usoma amateka, ujye usoma amateka wumve ubu nanjye nayasomye uwo munsi nyine ndajyayo, ariko ibi byo nta mbabeshye ntabwo nigeze mbisoma, ni ibyo numvishe pe. Aho rero twe tugeze Vatikani, ubwo twe tugeze mu kindi gihugu. Umuntu twari turi kumwe ari kujya ansereza ngo umva ngo hano baragusaba ngo pasiporo kuko winjiye mu kindi gihugu, ariko untera ubwoba, uzi iyo ugeze hano bwa mbere. Hano rero ni amarembo, umuntu yinjira ageze Vatikani kwa Papa, niho aba. Ndaza kubereka utuntu twose, utuntu twinshi nako ndaza kubereka nabo abasirikare, ariko siko ndi kubivuga mbere we, nanjye mbyina mbere y'umuziki rero. Aho ngaho twe turi kwinjira, ndi gufotora, numvaga nakomeza nkifatira utuvidewo ntarinjira, nabonaga ari ahantu heza. Uzi ko iyo uri gufata videwo muri telefone, ukuntu ahantu hagaragara uba ubona hahindutse. Iyo uri kuhabona n'amaso ku maso, Mana we, niho ubona ari heza. Noneho hari abantu benshi benshi, ingeri, noneho hano ni ingeri, mva bavuga ngo isi ni isi nyine, isi yose iba ihari, Abakatolike, abatari Abakatolike, kuza kureba nyine Vatikani. Vatikani nayo ni urumva nyine muri rusange nta muntu utahazi nyine, ni ahantu hari amateka, ahantu haba Papa sha, niho aba. Murabona abantu baba bahari, umva ni benshi, ni benshi. Amavideo, noneho aba content creator baba bahari, umva baba bahari we, baba bahari benshi. So rero aha niho nibwo twe tukinjira, ubwo nyine ngiye kugenda mbereka, ndaza kubereka tugeze ku basirikare. Abantu bari batonze umurongo, ntumbaze ngo bari batonze umurongo bajya he? Twebwe ko twahise twinyurira hagati, tugenda dutembera bisanzwe, ariko ubwo baba bafite ahantu bo bagiye tu, cyangwa se wenda bishyuye kujya nk'ahantu runaka, ndakeka. Ndaza kugaruka rero tugeze ku basirikare, ku muryango ujya kwa Papa ahantu aba, ahantu nagiye mbafotorera, muragenda mubibona. Iyo habaye misa hari intebe, uzi ko hari intebe zigera nko mu bihumbi n'ibihumbi we, bateye mu kibuga nyine, abaturage baza, abakristo sorry, baza iyo habaye misa baza kwicaraho. Mana we, cyakoze hano hantu ni hanini pe, ni hanini, ni hanini, umva ndahabatuye. So mukomeze rero murebe, ubundi ndagaruka mu kanya. Ese aha bari gutonda umurongo? Yego ko Mana we, ahangaha izi ntebe Zagiye habaye misa. Ubusozi si nkeya, nira hirya, ni hanini pe. Hariya hejuru niho Papa asomera misa, niho ahagarara, hariya h'umutuku hejuru. Ariko ni hanini mwabantu mwe, ubuse ibaze izi ntebe hirya, iriya hirya hari intebe, reba na hano hari intebe. Ni danje, ni danje, murebe, Ni hanini kabisa, ariko ni heza Mana yanjye. Vatikani. Iki gisitati se ni icya Petero? Haba hari na sikirini we. So rero hano twari tugeze, twari turi kwerekeza kuri wa muryango nababwiye winjira kwa papa. So rero utu turyango tw'umutuku tubiri, hariya kariya karyango k'umutuku hano muri iyi nzu hagati murabona hari udutambaro niko navuga tw'umutuku hasi no hejuru. Hariya hejuru mwabonye niho papa asomera misa, niho ahagarara ari kugira ute, ari gusoma misa. Aha rero twari turi kwerekeza kuri ya marembo ajya kwa papa, haba hari nabo abasirikare batabuja Jesus. Cyakoze nuko bagenda basimburana, ko twahageze undi bahita bamusimbura, hashize igihe gito bahita bamusimbura, ariko ntibabanyeganyega. Umva narumiwe nyine ukuntu baremwe tu. Mana yanjye nari rwose ubu cyakoze uba ubona bari guhumeka, ariko nyine ubona nta kindi kintu, baba bameze nk'udusitati. So murabona nyine twe tuhageze hano ntabwo tugomba kuharenga, murabona haba hari ibyuma, murabona ukuntu haba hameze. Murebe ni ukuri. Uyu rero uyu uri kugenda agenda yakira n'ibibazo, hari n'abantu bazaga sinzi ibyo bamubazaga akabasubiza, ariko uyu uhagaze gutya ufite iyi nkoni bimeze nk'icuma ahari, we umva aba agomba guhagarara hariya mpaka mpaka mpaka. Murabona ukuntu hano hantu hameze. Cyakoze amazu y'i Roma, umva ubundi amazu y'i Roma menshi menshi ubona nyine yubatswe nyine nk'aya kera kabisa, aba ariho udushushanyo twinshi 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 twinshi, ukabase agashushanyo gasobanuye iki, ariko nyine kaba gafite ikintu gasobanuye. So rero kankomeze nyine mbereke, hano ni irembo rijya kwa papa haba aho atuye, ahaba bariya ni abasirikare baba bari ku muryango. Ubundi iyo uri kumubona uyu ufite icumu ugira ngo neza neza ni agasitati pe, ntabwo aba abuja, ntaba anyeganyega. So rero mukomeze murebe, hari n'ahantu baraza kumusimbura, murabona ukuntu basimbura, nuko nafashe video nyine nayifashe ntinze, ariko hari ukuntu babasimbura nyine nabyo ndaza kubibereka. So mukomeze murebe, mva nta kintu ntazabagezaho. Wowe ugeze hano utarakora subscribe, umva subscribe niyo ya mbere kabisa. Ukuntu baba bameze ni ukuri. Uyu niwo muryango rero ujya kwa papa. Urinjira nyine ukajyayo, ariko uretse twe Mwana we, ariko uriya we yari ari kunyeganyega, murabona? Agiye gukora iki? Ubwo iyo arushye undi aramusimbura cyangwa ni tuwarete. Mwibaze ibibazo ndi kwibaza, ariko se mana yanjye tutubazora. Reka turebe niba avamo, ariko hano haba hari abantu benshi koko. Avuyemo. Oya, ni ukuri mumbwire we, reba uyu muntu uhagaze aha ngaha, uzi ko ari umuntu hakoreye ukuntu nta buja ntagira ute. Yesu wanjye, sha ibi byo umva ni igikomando kabisa. Cuando ha salido el otro ya se ha cuadrado. Ahora vamos. Capela. Entonces, ¿por qué? Es como una información. A ver, ¿cuánto cuesta el papel? Umusore utambitse na mfotora ihagaze. Left hand side. So tuvuye rero muri turi gusohoka Vatikani kwa Papa, ariko hano hose ni Vatikani. So nizere ko rero n'abari bafite amatsiko mwayashize, namwe rwose muzagira ute muzahasure, ni heza, umva ni heza pe. Murabona ahantu Papa yibera ni muri iriya nzu, ariko sinamenya ngo ni hehe kuko inzu ni nini, na hano n'iki gihande na hano ni amazu. Ko murabona hariya hejuru kariya k'umutuku ko hejuru niho iyo arasoma misa niho ahagarara. So rero nabatembereje abari baransabye kubereka i Roma, kubereka Vatikani, nizere ko rwose muhabonye. Abanyafurika bagenzi banjye bambaye n'igitenge. Oh God. So mwakoze cyane rero, mwakoze kudukurikira. Ubu hano ni Vatikani, ariko we mumbwire muri comment ngo Vatikani ni ikindi gihugu, ni igihugu kiri muri Roma. Ibyo bintu ntabwo njya mbasha kubyumva. Mana we, mva narushye ntabwo mwabyumva. Yesu we, mbega urugendo. Mva umuntu wese uteganya kuza i Roma azaze, nyumva nta bintu afite, nta bintu by'ibibaga, ntaki, kuko ugera igihe ukabura ahantu ugishira. Ni hatari. So guys rero mwakoze cyane, ndabakunda cyane, narushye izuba iki. Mana we, mva izuba, mana we, ryabaye izuba pe. So rero mva umuntu wese ugera kuri iyi video akagera kuri uyu munota rwose, umva ashyiraho agatima gase uti gasa n'umweru, niko ndamenya ko video yanjye wayisoje, wayirangije. Murakoze cyane rero, thank you for watching my video, ndabakunda.